yarambwiye ngo iraje ije mu murima wayo ije mu rutoki ije gukorera rutoki rwayo ari ryo torero ryacu rya Pentecote simbizi ryabaye ikibazo mu rwego rw'isi Imana yarambwiye ngo ADEPR ni ryo torero yashimye irishyira ku rutaro irari gosora abo kuvuga mwaravuze abaseka mwarasetse niryo torero riko yashimye irishyira ku rutaro nubu ngubu iracyari kugosora iracyakurama ingombe iracyashungura Imana irambwira ngo uko ryabaye igitangarizwa niko igiye kurigarukaho nyuma yo kugosora no gushungura ADEPR Imana izayigarukaho ngo rizabana none itorero ritangaza abantu benshi kuko izasuka mu mwuka wayo gakongera gakorekerwamo imirimo ndetse kuruta mbere nuko yabimbwiye ariko irambwira ngo igiye kubanza gusukura ihereye hejuru mu bashumba yewe muri biro nyobozi nkuru mu rwego rw'igihugu imanuke kuzageza ku munyagice amabandi n'amasari goma yose hanze ibishwangara n'ibirere ije gukorera urutoki abavuga butumwa ababesha bahanuzi babatubuzi indaya abatinganya barozi bose mu budiyakoni mu makorari aho se Imana ikuyemo Imana irasohoye kandi nirakwihamagaye bundi bushya Imana irirehereje bundi bushya ariko abakristo banambye kuwitekije kubashyigikira isi nifite igitokije kuyitera inkingi imibonobono nayigereranya na yamazu n'amamodoka muhanura nabigeranya n'imyambaro izo mbingo n'imigano hari benshi baje kubitabarwamo kubisubirizwamo n'ukuri kose ibyo bintu Imana izabikora amaso ya benshi mugiye kuzabibona hari abantu Imana izahereza amazu atabavunnye batubatse rwose ikayabatuzamo ikayabasinyaho nguko abisirayeli bavuye muri Egiputa bakajya gutura Kanani Imana ikayihindura igihugu cyabo bwite kikaba gakondo bene data hari abantu Imana igiye kuzaha amasambu ikabahereza ariko abizasanga nibizira we yemwe we abasambanye abakura mama da abaniga abana umva abavuze ati aba nibo dushoboye mbese hafa aho ngaba nibo dushoboye ibintu nk'ibyo abamanyura amazi bishe mu rusengero abo bose mwitegura abataracishwaho n'isuka abantu bo hasi umuhoro urahari abo hagati abataranyuhura n'umuhoro barahura n'uruhabuzo no mu bushorishori Imana irahageze nuko Imana ije gushyigikira abo gushyigikirwa ni gusangana naho kaba gaserikamwe naho yaba intete imwe ariko wareze ntabwo izayirengagiza izayishyigikira ariko abizasangana amakoma gusa ngo naba pasiteri n'abavuga butumwa naba hanzi naba hanuzi abizasangana ngo naba ririmbye mu makorali n'ubudiyakoni nta gitoki mwitegure ko Imana igiye kwakora akazi igasukura umurimo wayo ari urwo rutoki ari wo murimo w'Imana tugiye gusenga abantu batera imbuto batagira ibikorwa byiza abanyabugugu batazi gutanga ngo bafashe abababaye ukarya umufuko w'umuceri ukawuheregeta ngo isi hanube wagira umuntu uhereza n'irobo yemwe isukari reka datukagotomeraka ko mwebwe ntimunareba nibyorezo biri hano hanze pe kagotomera kabijo kubutuka gotomera abose mwitegure nta mutindi wavunguriraho nta mukene munyamubabaro waherezaho abo ntacyo bamaze ni nka ya mashama ari kugita ari katagira icyamaze araho bo kunyunyuza gusa igiti gusa araho kunyunyuza Kristo Yesu n'ukuri tugiye gusenga ariko Imana irabasaba kwera imbuto z'abakiranutse ubona umurwayi ukamwinemva gusa kagira iseseme ntube washobora gukorera umugisha ngo umwuhagire baba we twajyaga twuhagira abarwayi ba sida mu bitaro kwa muganga nagiye mu bikorwa by'urukundo simbe nakwikanga ngo wenda virusi iramfata ni kera imyaka naciyemo ni myinshi twagiye dukora uko dushoboye si ngombwa ngo tubabwire bene data ntago bikwiriye ko mwirengagiza abanyamubabaro abari mu kaga cyakoze kubwika icyorezo cya corona Imana ishimye ko tudakoranaho tutanasuhuzanya
tugiye gusenga mushaka imirimo myiza yabera mugore nabyara wigira inenesi aho kumubaza abantu umubaragejejemo hanzu baze niba yasomye no kugakoma eh naye ibyo umubare abantu siweho barema ni imana ibatanga kuko ari nabeshe bafite ubuhanga bagerageje gushaka abana barababura kandi muhumure ubwo muri kubona muri beshi imana yigaze kumbwira ngo abantu babaye beshi ndetse abantu bagezaho gutinya kubyara irambwira ngo ni muhumure abafite ubwoba bwo kubyara abana muzabaha iki irambwira ngo ni muhumure imana iriruyukire irurutsije kubagabanya muhumure irajije gukora isuku ije kubagabanya murakoze hari ikintu nakuboneye mu rutoki hari giye nyuru rutoki iyo rwaje mu musaka ibirere bishwangara ibyakatsi nyuru rutoki yagiye kurukorera yitabana ibikoresho bitatu yitabana isuka umuhoro uruhabuzo isuka ishinzwe gukora hasi umuhoro ukoramo hagati uruhabuzo rukora mu bushoshori aho umuhoro utagera niho uruhabuzo rugera ayisuka itakora muhabuzo uruhabuzo nirwo niho ruhakora ngongera rero nkababwira ngo ishami ryose ritera imbuto ari ikintu nakuboneye nyiri urutoki ari yajya acisha amakazi akarukorera iyo aje kurukorera hari gisi n'ibiri hisi na nyishi utuntu twisi na twishi twavutse ntabwo areba ngo izi sina zizera ibitoki arareba akareba mizagira umumaro izindi zose zitari kuri gahunda akavuga izi nizo kwangiza iyi sina nizo kwinyunyuriza ubusa agatema agashyira hasi agakuraho ibirere ibivovo biri ku sina agakuraho amakoma n'ibishwangara ndetse n'ikintu cyose abona kidafite gahunda cyo kwangiza urutoki ibyatsi byose agakoresha isuka agaharura urutoki akarusasira rukagobwa neza hari ikintu nakuboneye mu rutoki hari igiti nabonye mu rutoki badajya bakunda gutema mu rutoki bakita ikibonobono umubonobono ni igiti kitajya gipfa gukurwa mu rutoki umumaro w'umubonobono ntaguteze kuvanwamo imbaho si uko bateganyamo kuzacanwa n'ibindi bintu kucyubakisha burya bakirekera mu rutoki bateganya ko kizavamo inkingi z'ibitoki none igitoki sinazanye igitoki kibe gito kinini sindabona nyiri urutoki asuzugura igitoki uko cyaba kimeze kose naho ryaba riseririmwe bararishyigikira ariko isina naho yaba umujugujugu gutema uburebure nyiri urutoki aratema agashyira hasi kuko ari kubona iyo sina nta musaruro ariyo kurushyanya gusa ntacyo ari yamakoma gusa bakristo beneda agawahushye waje ari mwishi imvura ari nyishi nyiri urutoki ntajyahangayikishwa n'isina ifite amakoma meza atoshye ngavuga ati ya makoma ashobora kuvunika reka reka nyiri urutoki ahangayikishwa n'isina zifite ibitoki akavuga ati nkwiriye kuzitera inkingi naho kaba ari ibere rimwe intete imwe y'igitoki ashaka inkingi ihuje na cya gitoki akayishyigikira nagiye mbona iwacu bashyiramo n'imbingo tuntu tw'udutinkaga dutatu bakadupfundikanya bagashyiramo ariko ako gatoki ntibagasuzugure nagiye mbona mu ntara zimwe na zimwe no z'iki gihugu aho nakandagiye nko mu burasirazuba za Mutara hehe yewe n'igisenyi araho nabibonye ukabona igitoki kimwe bagishyizemo inkingi ebyiri eshatu baciye igiti cy'inturusu wa mubonobono urimo bashyizemo imigano kubera iki cyazanye igitoki kinini kandi gitangaje kigomba gushyigikirwa rero hari icyagucika ntikizagaruke twikomerese isi icitse intege ibaye umuhonge abanyakiro b'isi barashobewe ngo isi ihumanijwe n'abaturage bayo cya mbere bishe amategeko hari amategeko yishwe bene data hari amategeko none niba umuntu bamuhereza inshingano z'ubupasiteri imana itarigeze imwimika akajyaho ngo agiye kuyobora umukumbi umuntu agashinga idini hari yuko yiboneye akiha gushyiraho amabwiriza adahuje n'ijambo ry'imana aho si ukwica amategeko niba umuntu yiha gusezeranya umugore utandukanye n'umugabo kandi ijambo ry'imana rivuga ngo icyo imana yifatanyirije muntu ntakagitandukanye wowe ukabirengaho kandi witwa ngo uri umupasiteri ngo uri umushumba ugasezeranya umuntu wigeze urugo nturi kwica amategeko ugahindura ibyategetswe
hari ibintu byategetswe bene data ntagari ugupfa kwinjira mu bintu by'Imana gutyo gusa twikomereze bisha amategeko bahindura niba twe tugeze ku rwego bavuga ngo bantu basezeranya abahuje ibitsina ubutinganye kandi kera bitarabagaho uko si uguhindura ibyategetswe si ugukora mu jisho ry'Imana niba umukobwa ari kwiyemeza kuba indaya akagera asambane n'imbwa cyangwa umugore wasahinduye ibyategetswe bene data isi humanijwe n'abaturage bayo kuko bisha amategeko biteye isoni n'agahinda kuba barokore mbere twarabizerwa abakristo muntu bakamushyira kuri kese ya banke bavuga tubwo ari umurokore ntashobora kurya n'igiceri cy'atanu ariko iyi minsi ya none ntiyagikora ijambo ngo nuko yabatijwe n'umukirisitu ntashaka yaratijwe kwa padiri ubu nta ukugirira icyizere keretse abantu bakuzi bavuga ati dusanzwe tuzi ko ari inyangamugayo ariko ubu nta cyizere kikibaho kukitwa umuntu isi cyitsi intege ibaye umuhongi abanyakiro bisi barashobewe birabacanze simanijwe n'abaturage bayo kuko bisha amategeko bagahindura ibyategetswe nico gitumye umuvu mutsembye isi marayika w'Imana aratambutse arazengurutse bene data umuvu mutsembye isi ndikora aka kantu k'umuvu mutsembye isi Imana imaze iminsi nganirije narasenze mu cyumweru cyashize sinagize ikintu shyira kuri YouTube Imana ubwayo yanyibwiriye ko natwe hano iwacu rwandije kudusura yampaye ijambo ryo muri Zaburi ya 50:3 havuga ngo Imana yacu izaza ye guceceka Zaburi ya 50 kandi some mutagira ngo wenda mbabwira ibyanditswe Imana imperezo ubutumwa bujyanye na Bibiliya ntagiye imperezo ubutumwa butari muri Bibiliya Imana yacu izaza ye guceceka ntagi zakomeza icecetse iraje yarambiye ngo abantu bagiye bakora ibiganiro ku maradio uwiteka arabyumvise bibaza ngo mbese Imana iriho Imana irambiye ngo haba abakirisitu n'abapagani murayibonye iraje Izaburi ya 50:3 aravuga ngo Imana yacu izaza ye guceceka imbere yayo umuriro uzakongora umuyaga w'ishuheri uzayigota amena Yemwe bantu b'Imana by'umwihariko ngabwira abakristo turi kumwe muri iki gihugu uwiteka araje muramubonye abatamuzi muhumure Imana irabiyeretse ngababwira ngo Imana murayibonye ijikanye y'umuriro yiteye umuyaga mwitegure kwakira umushyitsi muhire ndetse ikambwira ngo isi akaga karaje isi ihumanijwe n'abaturage bayo bene data iyambwira ngo hagiye gutera inzara inzara ikomeye itarigeze iboneka mu Rwanda irambwira ngo iyi nzara ngo umuntu azajye yayura kongera guhuza inzara ndibikunde arinda apfa ashize mu mwuka muraho muraho yemwe muraho yemwe abajyama n'abaniga habirwa baterura ibyuma ngo muri gushaka ibizigira ngaho nimwongere mu biterure Imana iraje aho gushaka ubwami bw'Imana yemwe abakina n'ibyaha by'ubusambanyi abagore n'abakobwa mutanga za avance abubaka ingo ku byaha by'ubusambanyi Imana iraje iciye mu ngo zanyu ije kureba ko ibyo bari kurega isotomo ni Gomora ari ukuri ngaho ibi bya massage abakirisitu bari basigaye bajyayo bakagukandagura hose ngurananiwe n'amatwi hose bagakanda n'amabere harararararara wambaye ubusabaga bagukandakanda ariko umurengwe ni mubi isi humanijwe n'abaturage bayo ko bisha amategeko bagahindura ibyategetswe bisha amategeko abapasiteri batishingano zo kuyobora umukumbi kubwizana abantu kuri Kristo bisha amategeko abashumba bisha amategeko baragira amafaranga yo kuragira intama z'Uwiteka bashumba abapasiteri Imana ije kubaranwa namwe ije kubaranwa ese murayimurikira umukumbi mwaragijwe murayimurikira amafaranga mwaturishije mubwiye kumurikira Imana iki njararangiye nitabye Imana nitwa Riziki Chantal ntabwoba muraho yemwe byararangiye ntawe ndi gusaba umunyu byararangiye rwose ubifata uko ubyumva nuko ngo bahindura ibyategetswe
niba inyigisho zose bibwiriza ibiterane byose ari amafaranga ko nuko hindura ibyategetswe. Yesu yaravuze ngo mugende mu mahanga yose muhindura abantu kuba bigishwa banje, mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Ni Yesu Kristo wabivuze umwana w'Imana, ntago yavuze ngo mugende mujye gusaba amafaranga. Bene data shutize umusaraba. Amafaranga abonetse ni byiza, atabonetse kandi dukomeje inzira ijya mu ijuru. Mwumvishe Petero asaba icya 10 kangahe wabanye na Yesu? Yohani wabatijwe wahamagaraga abantu ijwi ry'urangura mu butayu yasabye icya 10 kangahe? Eliya yasabye amafaranga kangahe? Bene data shutize umusaraba. Amafaranga nayavugaho wenda ndabizi ko birakaza benshi, ariko nimushake murakare nta kibazo. Mwibuke ko amafaranga ariyo yatumye Yuda abura ubwami bw'Imana. Yuda abura ubugingo mu ntumwa za Kristo hejuru yangwa amafaranga. Mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose muzabyongererwa.